hari abagore benshi bamara kuzamuka, bamara kugira amafaranga menshi, bamara kugira ku rwego bageraho, bagatangira gusuzugura abagabo babo, bagatangira kubabona nk'aho bakabareba ikimbwa ihaze, urumva, bakabona ko ari abantu bari cheap, nta kintu bakivuze, which is very bad. Ako kantu sinzi ukuntu kameze mu bagore, sinzi akantu tugira ko kumva yuko iyo ubonye ubushobozi uhita wumva uri, you know, uri ufite superpowers, wumva noneho ufite ijambo rikabije, wumva urenze abandi, wumva umugabo nta kintu akivuze, wabaho utamufite. Hari ibintu amafaranga atagura. Ikintu cyitwa selfishness ba mu bagore, ikintu cyo kwikunda abagore tugira, tukumva ko tugomba kwishyira hejuru ibintu byose ni twebwe. Byose biratubanzaho, byose ni twebwe. Ukibagirwaho wavuye, ukibagirwa umuntu wagufashije kugira ngo ugere aho ngaho, ugatangira ukamurega ejo suka murega gatuza. Reka mbabwire ibintu bizajya bibagaruka. Ibintu byo kumva yuko umugabo agufashe akagutunga, imyaka ikaba yashira gutunga, imyaka 10 igashira 20, nta n'igiceri cyawe umugabo azi. Ejo wakiri gitagafaranga ugatangira kumusuzugura ngo uramutunze, nta n'ibyumweru bibiri umutunze, wera gutunze imyaka yose. Ibyo bintu ni ubwenge buke, ni ubujiji, ni ukutamenya aho wavuye, ni ukudaha agaciro, ni ukutibuka ngo wibuke inyuma. Umugabo akakuzana akakugeza aho ugomba kujya, niba ari mu mahanga agukuye ahantu utari kwikura, guhera no ku myenda wazanye. Nta muntu n'umwe uvuka ari mu nshingano z'undi kumutunga. Ibintu twirwa twigisha abagore ngo abagabo bazabatunga, nta muntu n'umwe uvuka ari mu nshingano z'undi muntu. Iyo ugize amahirwe ukabona umuntu ufatanye ubuzima, ukabona umuntu aragufashije, ayo ni amahirwe yo gushima Imana. Ariko ntago biri mu nshingano ze kugutunga, kugaburira nk'icyana cy'intuza cy'ingurube cyangwa cyiki. No, ntawe. Iyo ugize amahirwe ukabona umuntu ufatanye ubuzima, mwubahe. Ejo uyu munsi bishobora kugenda neza kuri we bitameze neza, ariko nawe ejo nibigenda neza nawe bitameze neza, uzabyibuke. Hi guys, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose, mbahaye ikaze abari muri mu Rwanda, abari mu mahanga East Africa, abari kure y'amazi mu bihugu by'uburengerazuba bw'isi, abari muri Europe, mwese ndabayambiriye, mbahaye ikaze cyane. Nitwa Juliet Mutamba. Uyu munsi rero nkuko mubizi ni show after show kuri TBT Rwanda, muri hangana ijwi ryanjye ni bibazo kubera gripe, umva inaha abantu turwaye ibicurane tumeze nabi. Mumeze mutese? Uyu munsi rero twagarutse murabizi yuko tugira ya session yacu yo kuganira kuri ku bibazo by'abantu runaka baba baragiye bambaza, ku nkuru abantu babaranganirije. Uyu munsi rero tugiye mu nkuru yacu y'uyu munsi. Hano nabonye muri comment bavuga ngo wagiye nabo abantu bakivugira izo nkuru zabo, ntago abantu bose bashoboye kujya kuri kamera, kandi ntago tubereyeho ku expose abantu no gutandukana imiryango sometimes, nako inshuro nyinshi si byiza ko umuntu aza kwerekana avuga ibibazo bye biriwe, ushobora kubinyuza mu ndi muntu cyangwa tugashaka ubundi buryo. Mu minsi iri imbere nzabashakira ubundi buryo bajya babyivugira, ariko nanone mutamenye abari bo, mwege gusa mukomeze mu staying tuned kuri TBT Rwanda. Nizere ko wakoze subscribe aho uherereye hose, nizere ko wakoze share, wakoze like kuri kino kiganiro. Reka dutangire n'inkuru yacu rero. Abakunzi b'inkuru mwese ndabasuhuje. Hari umuntu wambwiye ati inkuru zawe zigiye kuzamaraho amamega. Rero abakunzi b'inkuru kabara nkuru naje, uyu munsi mbafite inkuru ibabaje. Nubundi still murabizi ko tukunda kwiganirira ku bibera mu ngo, mu muryango muri rusange, kuko turabizi ko mu muryango ari ho hatangira ubuzima. Turabizi ko umuntu yapfiriye mu muryango abapfuye burundu. Sinzi nimba mwese mutabizi. So ngiye gutangira n'inkuru y'umuntu ejo wampamagaye, twavuganye n'umugabo. Ikintu cyantangaje aho ntangiye gukora izino nkuru, abantu benshi banyandikira
cyangwa banampamagara n'abagabo. Ubundi njye numvaga nzajya nakira abagore cyane, abakobwa se, ariko biratangaje ko sosiyete yacu uyu munsi abagabo barasa nk'aho nabo batorohewe bageraniwe. Mu gihe wenda mu myaka yatambutse wasangaga abagore aribo babaye mu ngo, bafite ibibazo mu ngo, wenda n'abagabo babifite ariko badashobora kubivuga. Uyu munsi rero imwe mu ntambwe mbona njyewe nziza kuri njyewe, sinzi nimba n'abandi ariko mubibona, ariko kuba abagabo basigaye bahambuka akaba yaguhambukira akakubwira, ni umwe mu bantu njye bumva ibibazo byo mu ngo cyane cyane. Abantu benshi dukunda kuvugana murabizi, ariko nibura 70% y'abantu tuganira ibibazo byo mu ngo ni abagabo. Bambwira amakosa yabo y'abagore babo, hari n'abambera imfura bakambwira n'amahano yabo. Urumva? Ariko ndashaka kubabwira ngo njyewe byarantunguye, ariko birananshimisha. Sinashimishijwe nuko harimo ibibazo byinshi, ahubwo nashimishijwe nuko noneho uyu munsi umugabo nawe yumva ko kuba yavuga akavuga ikibazo cye akaganira ku bibazo bye nta kibazo, bitandukanye na kera. Reka rero ne kubatindira dutangira inkuru y'uyu mugabo. Twavuganye isaha n'iminota 24 ejo, isaha nzima n'iminota 24 kandi muteze amatwi nta kintu ndi kuvuga, cecetse ndimo kumva ikinambwira. Ntabwo turi bufate iyo saha yose ngo ariyo nza kubabwiramo inkuru, ndagerageza gusummarizinga ibishoboka byose. Ubu ndabizi abantu barimo bavuga ati ko wavuze ibyo uvuga, wavuze iyo nkuru, uradusobanurira iki? Mwihangane ndaje. So ni inkuru y'umugabo ukorerwa icyo yitawe ngo ni agasuzuguro gakabije mu rugo rwe. Yarampamagara ambwira ati Juri, ndi umugabo w'umunyarwanda baba hano i Kigali, urumva? Yambwiye ati jyewe mfite ikibazo cy'uko nsuzugurwa mu rugo rwanjye, mbayeho nabi kandi nta muntu n'umwe ushobora kubyemera. Yambwiye umugani, ni umugani umwe bavuga ngo umuntu akwicira kurwara nk'inda. Ndumva rero yambwiye ngo umuntu akakwicira ngo kurwara nk'inda. Yambwiye ati jyewe Juri, mfite umugore wanjye, umugore wanjye twabanye, twese turi abantu basanzwe, twese twakoreraga leta, urumva? Umugabo ngo yari umuganga, umugore wiwe ngo ari umwarimu, urumva? Ati umugore wanjye ari umuprofesori bisanzwe, ariko nanjye ndi umwarimu, urumva? Nyine nako umugore we ngo yari umuprofeseri ngo nawe ari umuganga, umugabo ngo ari umuganga, dukora akazi bisanzwe. Ati twashakanye pe, dukundana pe. Ngo bashakanye ni kera, ni umugabo ukuze. Yambwiye ko babanye n'umugore we mu 2000 byuzuye, nibwo yakoze ubukwe n'umugore we. Ati turabana, ati turabyara, dufite abana bakuru, urabyumva? Umukobwa ngo wabo w'imfura ngo ari muri ntuze, ari muri masters, ari hafi no kwirangiza. Ati ariko twarabanye, igihe kiragera umugore wanjye akajya aba promoted, ndakomeza ndamwishyura amashuri ariga we, urumva? Akajya yigisha aniga, agenda arazamuka, bigeze aho aza kubona umwanya mwiza, ntashaka kuvuga uwo ari we, arakomera. Amaze gukomera ati ibintu byarahindutse. Ati kuko jye urumva nafataga amakredi kugira nishyure umugore nzamure niveau d'etude yiwe azamuke yige, mbone ko araho yagera. Jyewe n'ubundi ntago nagiye mbona promotion nyinshi mu bintu by'ubuganga. Ati icyo nakoze amafaranga yose nabonaga, mu by'ukuri n'investingaga mu mugore wanjye, ko numvaga yuko nyine numvaga ari cyo kintu gikwiriye cyo gukora. Ati kandi noneho ndanamuruta, we yari mutoya ngo niba murusha imyaka 7 niba ari 8. Ati numvaga nibura we agifite izo mbaraga zo gukora. Nuko umugore arize za masters, arangije n'ibiki, abona position nziza hano mu gihugu. Ati noneho ariko bagitangira kubana ntago babaga i Kigali, ngo bahimukiye nyuma. Ati umugore uko agenda azamuka, agenda yiga, ati mbona agenda atangira ahinduka gahoro gahoro, urumva?
umugore atangira guhinduka, umugore navuga ntanyumve, namubwira ibintu nkumva ari gushaka umwanzuro wiwe, mbese umwanzuro wanjye ntawe agaciro agafatuwe. Namubwira nti tujya aha wakanshisha, urumva ni umuntu mukuru agana nk'abantu bakuru, ntabwo ageze amezi amadetaye menshi menshi cyane nyine y'ibintu by'umugore we. Nuko nyine twagana igihe kinini agenda angira n'inama, agira ati nyine ni wa bantu bakuru yo muganira, agenda nyine akuganiriza kwereka isuku nite. Ariko ikibazo cye yambwiye ati umugore yagiye azamuka akazamuka mu ntera mureba nka mufesitati, ni ukuri ntabwo nigeze numva hari ikintu bintwaye, kuko ninjye wabikoraga uko mwishyura amashuri uko bikose, numvaga ko azagenda azamuka. Atari ku mugore uko azamuka akibagirwa wamuzamuye, atangira kunsuzugura. Yambwiye ati kugeza uyu munsi umugore wanjye amafaranga ahembwa akubye gatatu ayo njyewe mpembwa. Ariko ibyo ngibyo nge numvaga nta kibazo ko ari iterambere ry'urugo, ariko umugore we ntago ariko abyumva. Yambwiye ati umugore wanjye nta jambo nkigira mu nzu mu rugo rwanjye, yaba kubana, yaba mu byo dutunze, yaba kubashyitsi, yaba kubakozi. Kugeza aho uyu munsi ngo asigaye apanga gahunda akavuga ngo weekend itaha ndashaka ko tuzajya ahangaha ho gusura abantu. Bije ati ntambwire ngo tuzakoresha ibi n'ibi, ntangisha inama mbwiye ati se ko runaka tuzajya kwasura nta kibazo. Ati nkabona yapanze ibintu byose, tukabona arimo mbese amafaranga yafashe yiwe, ntago menya ngo amafaranga ye yayakoresheje gutya, mu by'ukuri ntibinandeba. Atariko ikimbabaza yaba yakoreshaga amafaranga ye, ariko ntagirekeho n'iki no kunsuzugura. Ati ubu tuvugana umugore wanjye ubwe yambwiye yuko naramubwiye ngo yigeze kujya ngo yaharaye kujya ataha nijoro mu saa tanu saa sita, ngo naje ngo ndamubwira nti se kusigaye utahabwije ni ukubera iki. Umugore ngo aramubwira ngo wabibwirwa n'iki se ngo ko hari ibintu umuntu ajya kuvuga kuva agenda karamwije, ngo wabibwirwa n'iki se ngo ko ngo inshingano z'abantu bakora cyane ngo wazibwirwa n'icyo udakora cyane. Sinzi nimba murimo kumva ako kantu. Yaramubwiye ngo inshingano z'abantu bakora cyane wazibwirwa n'iki kandi wowe udakora cyane. Ngo barambwiye ati nahise numva kanyuriye ko cyewe mfite akazi nyine gasanzwe dutaha amasaha asanzwe, cyeke iyo habayeho wenda impamvu runaka ituma dutinda ku bitaro. Nuko arambwira ngo ngomba ndi muri business meetings, ngo ndimba ni muri ngo yambwiye ngo abari muri professional meetings, ngo mu nama, ngo mu cocktail, ngo mu biki. Umugabo arambwiye ati rero natangiye ko natangiye kujya atahabwije, ndavuga reka kugira ngo njye mbona amahoro mbone nuko niryamira nicecekere. Ati umugore yajya bigira akamenyero atangira kujya ataha saa munani muri weekend agataha saa cyenda yansize mu rugo. Namubwira nti se aya masaha ubutahe, akambwira ngo ngiye ngo hari umwana ndiza hari inshingano nishe, kuko nagiye kurya ubuzima ngo ikibazo ufite ni iki, ngo nimba nawe bishaka ngo ubyuza tujyane. Ahamwe ati soje uko ko nzajya nirwa inyuma y'umugore wagiye kujya kubyina wagiye gusaba yangwa hirya iyo ngiyo, ngo ni ukugira ngo nkunde mbona aho ari, si ibintu byanjye. Ntabwo twakundanye dukundana tubana, ntabwo ibyo twese tubikora. Ibi bintu atangira kubikora ashaje. Arambwira ati ubu ngubu ikintu kimbabaza ni kimwe, iwacu muri famiye iwacu bamuzi nk'umuntu w'imfura y'i Rwanda utakose utagira ikosa. Ati iyo hagize akabazo kaba niwe nimero ya mbere, iyo hagize umushyitsi uza mu rugo amwakirana yombi, niwabo nuko, inshuti zanjye nuko. Atungejeje kubwira wese arambwira ngo ahangu iyo ni complexe wagize ngo yuko umugore ngo yateye imbere ngo ukaba ukiri hasi. Arambwira ati juri muri aya mafaranga yose akorera njya kumva nkumva ngo yaguze ikintu ahangaha, ngo yaguze ikibanza, ngo yaguze ibiki, nkabyumva mu bantu wenda turi ngo twaga. Ngo hari umunsi ngo abakozi bakorana n'umugabo we baje kumusura, bakora nyine akantu kameze nk'agafe twa kundi muri weekend abakorega ashobora gusura, barimo baraganira noneho ngo baganira mu nce za rusororo
usoro ngo abenshi murahaza bari kugana nyine ukuntu ngo Kigali kugenda itera imbere n'ibiki ngo umugore aravuga ngo ngo cyane ngo ntahaguza akabanza nikinira ngo ariko ndabona ngo mu myaka ingahe ngo ibiri ngo gatangiye gukuba amafaranga nakaguze umugabo ahambwa ati nakubiswe niwe ko ngiye icyo kibanza ntago nkizi ntago nzi icyo kibanza ngo yakiguze ryari ati noneho akibivuga mita nsa nk'uyikanze abantu bamwe barabibona ariko mita nceceka kugira ngo bataza kutunyuza mu ijisho arambwira ati turi ba bantu barabatavuganye twega ntago cyo turwana ngo tuvuze induru ariko dushobora kumara icyumweru tutaraganira tutaravugana ariko haza abantu tukaba tumeze nk'aho mbese ari twege couple ya mbere ku isi inejeje ati umugore wanjye ikintu kimbabaza ibintu byose arabikora akabikora ntabizi akamisha ibintu nkavuga nk'uyu nguyu aramutse agize ikibazo ubu ngubu yarambwira ati namenye yuko hari inzu yubatse ntazi ahantu iri ntazi ngo yubatse ryari atigeze nibura atekereza no kumbwira ngo basi mufashe no muri plani zo kubaka iyo nzu n'ibiki ati mbimenye mbimubaje arambwira ngo ufite icyo kibazo ubwo ndi guhita ndeba wagira ngo nari mpara ari kwiba ngo umugore aramubwiye ngo ufite ikihe kibazo kuba nubatse inzu se birakubabaje wari uzi ko se ntazubaka inzu atangira ngo amatiku yo kuvuga ngo namusuzugura nk'umugore ngo ntago ngo nizera ngo kapasite yiwe ngo ntago nizera ko ashoboye ngo umugore aramubwiye ngo kuko utangajwe no kunubatse inzu ngo wari uzi ko ngo inzu zubakwa n'abagabo gusa ngo nukora ngo narayubatse ngo kandi nayubatse mu mafaranga yanjye ngo hari icyo we nahombeje ngo hari amafaranga we nakwatse hari icyo wahombye ufite ikihe kibazo umugabo aramubwira ati se ko tubana muri iyi nzu komeruka dusezerana twasezeranye ivangamutungo kubera iki ugenda ukagura ibibanza ukubaka amazu utambwiye no kubera iki umugore aramubaza ngo ubugira ngo mbikubwire ukore iki ungurire sima ngungurire amabati ugure ushyiremo purafo ubugira ngo mbikubwire unyungure iki umva ko gasuzuguro sinzi niba wenda abagabo bari kunenga amatwi ari kubyumva ariko nzi neza ko abagabo bahani wacu abagabo b'inyanza abanyabutare abanyacyangugu twiziye abanyakibuye twiziye abana b'ingoma na zahe hose za Kayonza za Nyagatare umugabo w'imusanzi umugabo w'igicumbi impamvu ndi kuvuga uturere two mu Rwanda ndi kubumvisha ko ari ba ni wa mugabo nyine wo mu Rwanda icyubahiro cyabo murakiza ukuntu bakunda respect kumva ko umuntu abubashye ibaza umugore akubwiye gutyo wajya nkubwire ko ndi kubaka inzungu nguri gushyiremo prafo ngusakare kwajya mbikubwira ubikoreho iki gufite amafaranga akanyamubaje gufite amafaranga ngo nimba uyafite ngo mbwira ngo hari ibikibura ngo ntabwo irarangira neza umva umugabo yabwiye ati reka nkubwire juri ibyo bintu iyo nabibwiye nambwiye nise nta nshuti ugira nibura cyangwa se abantu b'inshuti z'umuryango wabiganirije ati shaje ubite n'ukuntu uwo mugore amera iyo abantu baje akabakira akabereka ukuntu ngo ari umugore mwiza w'imfura sinakubwira abo nagerageje kubibwira bose barambwiye ngo calm down iyo ni complexe d'inferiority ati kandi n'ukuri njyewe nisuzumye ntayo mfite simba mbabajwe n'uko yubatse inzu cyangwa iki mbabajwe n'uko afata ibyemezo mu nzu bitureba twembi akajya kubikora wenyine urumva uwo mugore amashuri y'abana ati baze ko nta jambo nkigira ku bana banjye abana turavuga ngo wenda tuvuge barangije primaire amashuri bazigamo muri secondaire reka nta ruhare nyafite mu naruki njya kumva nkumva nyina ngo abashakishe nkaba se iri shuri wenda kubona ni systeme ya nuza francophone umugore akamubwira ati ariko bit ushaka ko washyushye cyane washaka iki ushaka ishuri ry'umwana rihenze uzaryishyura ntibizi kuzaryishyura genda ujye kumuhindurira ati buri gihe ankubitisha icyo kintu cy'uko andusha amafaranga kandi mu by'ukuri ayo mafaranga afite ayankisha kuko njye nigomwe byinshi kugira ngo mwigishe yige azamuke
atera imbere numvaga ko gutera imbere kwiwe ariko gutera imbere kwacu twese ati kugeza uyu munsi yaba kubana ati ndavuga ikintu nta nubwo biri binsaba kwiruka mvuga ati ndabyuka nkasanga imyanzuro yose bayifasha abana ngo bagiye kuri iri shuri abana ngo bakoze ibinibi amahitamo y'abana banjye nta ruhare na rumwe nyafitemo kugeza no ku mwana w'umuhungu kuko urumva n'umugabo n'intelektuel yambwiye ati umwana wanjye w'umuhungu sinzi uko bizagenda ariko mu by'ukuri aramisinga papa kuko nta mwanzuro n'umwe papa afite mu buzima bwe ikindi ukuna kurabona nyina mfata ati kuko abana barabibona ati ifite ubwoba yuko azatinya no gushaka ati kuko mu rugo nta jambo na rimwe ngira ibintu byose umugore yarabyoninze ibiri mu nzu nibye abari mu nzu twese turabe atankoresha ibyo ashaka anjyana ahashaka niba muri weekend ishaka kuryama ngo nduhuke ntaganyemerera ashobora kumbwira ati uyu munsi napanze ko turi bujye kwa nyogokuru runaka atakabarantwaye ati uyu munsi hari abashyitsi turi bugire ataranteguje nkabona abashyitsi banyituyeho ati ibintu udashobora kubwira umuntu ngo abihereze agaciro kandi igihe birandemereye ati mu by'ukuri sindarwana n'umugore wanjye umva nta kindi sinamukubita nawe ntarankubita ariko akugasuzugura ati rero kubw'izo mpamvu ikindi kintu cyabayeho yambwiye ati Juri nubwo ukiri muto ariko ufite urugo urubatse ati ntabwo umugore yagusuzugura bigeze kuri iyo level hanyuma ngo bimenye yagiye kuvuga ibintu rero sinzi ibintu ariko itsoke ndabivuga ati nimugera mu buriri ngo wumve uramwishimi hari n'icyo ushaka gukorana nawe arambwira ati ubu impamvu naguhamagaye ni uko bigeze ahakomeye amezi aba yatatu numva ntamushaka habe na gato ati bitewe n'iyo mico yiwe asigaye agenda akaza mu gitondo yasinze aho baba basindanye ntago mbazi aho bavuye simpazi atajya yifata akambwe ngo afite voyage ngo afite vacance akagenda akamara ibyumweru bibiri ntazi ngo ari kumwe nande ntazi ngo ari hehe ati nakubeshye nsigaye numva uyu mugore tubana atari umugore wanjye ati kuko no kukumva mushatse kumva rwose ati abagabo baratuza ubundi ntago bidusaba imbaraga nyinshi ariko nge zaracitse burundu ntago numva nkimushatse sintimwiyumvamo ati kandi turakuze akandi kantu yambwiye ati umugore wanjye turakuze imyaka dufite ni myinshi ariko umubonye wagira ngo ni umwana w'imyaka 16 ati yaragiye arihindura wese yigira mutoya ntambwira si byose byo mukunda kandi uje kumbwira ibyo ntago ari byo mukunda ntimukundaga abagore batoya ati oya ati burya hari icyo bizana nabyo ati umugore wanjye ntashaka kwemera imyaka ye ntashaka kwitwara nk'umugore mukuru ntashaka kwitwara nk'umugore washatse ashaka kwitwara nk'agakobwa gato ati ibyo rero njye bikamba no gukeka ko ashobora kuba afite n'abandi bantu bakururukana ati rero ntakubeshye Juri rwose simbizi nimba uzabiganiriko yambwiye ati nimba uzabiganiriza bimwe byayo abantu tukareba ibitekerezo by'abantu nkumva ko ari uwangira inama ati simbizi byanshanze ati kugeza amezi aba yatatu ati numva ntamushaka habe na gato atariko igitangaje ni uko nawe atanshaka ati nta kintu bimubwiye ati bitabinyereka ko ashobora kuba afite ukuntu yaranje hehe hanze ndabimbwira hanyuma se wowe atatashize gutyo gusa arambwira ati ibyo nabyo ndibukubwire wowe byo nkubwiye twari byo ngo nyine uyu muntu ari mukuru uhita wumva si ngombwa ko ambwira byinshi ngaho rero nimuze tujye inama mwa bantu mbwira icyo turi bukore uyu mubyeyi ni umubyeyi mukuru umuntu ashatse mu 2000 ni mukuru njyewe rero wenda reka ntange ntuza yanjye ukuntu mbyumva uyu mugore yari nyinumva yarazamutse hari nta nubwo expect kazazamuka akagera kuri iyo level atangira kubona hari yaribeshye mu gushaka uwo muntu kuko urumva agerageza kwitwara nk'umwana mutoya cyangwa se amafaranga yaramushutse aramutwara cyane amwibagiza uwatumye azamuka
ibi umugore ari gukora niho gutema ishami ry'igiti wicariye. Umuntu aragufashije arakuzamuye, sibyo? Ayo mafaranga mwishyuremo izo Minerva zo kurangiza amasomo kaminuza akamushyira mu masters n'iki, uwo mugabo nayo yabishaka ari kubyishyura akabyiga, ariko yamuhaye agaciro aramuzamura. Amaze kumuzamura undi yibagirwa yuko igiti yicayeho, iryo shami yicayeho ariryo rimugize. None ayo marashaka kugira gute? Ayo marashaka kuritema. Ibingi bira ntago bibaye kuri uwo mugore gusa, hagari we wenyine. Hari abagore benshi bamara kuzamuka, bamara kugira amafaranga menshi, bamara kugira ku rwego bageraho, bagatangira gusuzugura abagabo babo, bagatangira kubabona nkaho bakabareba ikimbwi haze, urumva, bakabona ko ari abantu bari cheap nta kintu bakivuze, which is very bad. Ako kantu sinzi ukuntu kameze mu bagore, sinzi akantu tugira ko kumva yuko iyo ubonye ubushobozi uhita wumva uri, you know, uri su ufite superpowers, wumva noneho ufite ijambo rikabije, wumva urenze abandi, wumva umugabo nta kintu akivuze, wabaho utamufite. Hari ibintu amafaranga atagura. Wa mudamu we nimba uri kundeba, hari ibintu amafaranga atagura. Hari ibintu amafaranga ntagura urugo. Ubwo buhinja ukuntu mise mushinja impinja, nanjye mfite ikibazo rata. Ngenye kuvuga ngo ubwo buhinja mwirirwana, abo mwirirwana bose bagukunze kuko hari aho ugeze. Ikindi bakubaye ko ufite famiye, iyo umuntu adafite umuryango hari uburyo afatwamo. Iyo umuntu surtout ku badamu, umugore udafite umuryango, tuvuge tuvugisha ukuri, tuvuge ukuntu ibintu biri muri kino gihugu cyacu cy'u Rwanda, amafaranga yose waba ufite nibura biba byiza iyo ufite famiye, sibyo? Ufite aho utaha, ufite abantu bari bukwakire. Simvuze ko batabifite bafite ikibazo, no. Abo ngabo ntayo mahirwe ntayo bagize, ariko kuyafite ugashaka kuyakerensa, ufite ikibazo gikomeye cyane. Uyu munsi wa none umugabo wawe nibura n'intwari aracyarurimo, arihanganye ashoboye no kubivuga. Ariko my dear, mbere yuko umuntu ujya gukora ikintu, ujye ubanza bishyire mu mwanya w'umuntu uri guhemukira. Ibaza ari wowe wafashije umugabo, kuko nabo barahari, mukazamukana, umugore agashyigikira umugabo, umugabo amara kugera ahagera agatangira akarega gatuza, akatangira kuvuga ko yagushatse atareba ngo yari impumyi, sibyo? N'umugore nawe nibyo arimo. Rero inama naho uyu mugabo nta ndumva jyewe igishoboka nuko yakicara akamutumira nk'abantu bagiye mu nama, bagakora inama, ibaza umugore ngo urabona uwo wahindutse uwo ari we, ujya wirebwa ukareba umuntu wahindutse uwo ari we, akamuhitishamo hagati y'urugo rwe cyangwa se n'ayo mafaranga. Kwa ko hari igihe ibintu bumva bikurenze, simbashibwira ngo batandukane nuza direct, ariko namwereka nimwibutse naho yavuye. Sometimes abantu bajya banibagirwa, my dear. Umuntu akagukura ahantu mu ivumbi, urakantu kari aho ngaho gusa, wamara kuzamuka ugatangira ukamushinga ijosi ngo nuko wazamutse. No. Ndabazi impamvu uri kuvuga gutya, ndabazi si uyu wenyine. Ndabazi abakobwa bava ngaha bari nkende, bari nshakarafu, umuntu akamutwara akamushipinga bimwe byanya akamujyana, agatangira agakigita ifaranga, agahita yumva azamuye agatuza, agatangira gusuzugura umugabo, akamubuza kuvugana n'iwabo, umugabo yashaka gufasha iwabo akamwangira, umugabo yashaka kugira wenda kuzana nka murumuna akavuga ati ntago umuzana, biwacu agomba kubanza bose bakaza. Ikintu cyitwa selfishness ba mu bagore, ikintu cyo kwikunda abagore tugira, tukumva ko tugomba kwishyira hejuru ibintu byose ni twebwe, byose biratubanzaho, byose ni twebwe. Ukibagirwa aho wavuye, ukibagirwa umuntu wagufashije kugira ngo ugere aho ngaho, ugatangira ukamurega ijosi ukamurega agatuza. Reka mbabwire, ibintu bizajya bibagaruka, bizajya bitugaruka. Nanjye reka nishyiremo ndi umugore mugenzi wanyu, bizajya bitugaruka. Ibintu byo kumva yuko umugabo agufashe akagutunga, imyaka ikaba yashira gutunga, imyaka 10 igashira 20, nta n'igiceri cyawe umugabazi, ejo wakiri gitaga faranga
ugatangira kumusuzugura ngo uramutunze nta n'ibyumweru bibiri umutunze wera gutunze imyaka yose. Ibyo bintu n'ubwenge buke n'ubujiji, nuko utamenya aho wavuye, nuko udaha agaciro, nuko utibuka ngo wibuke inyuma. Umugabo akakuzana akakugeza aho ugomba kujya, niba ari mu mahanga agukuye ahantu utari kwikura, guhera no ku myenda wazanye ari wowe yikuguriye, visa, passport, byose ari wowe wishyuye, ibintu byose nta n'igiceri wari ufite iwanyu, akagira ko no kugukwa akagukorera ubukwe wanyu bakanezerwa, hari n'abako hari n'ubanza kubakira n'iwanyu, wamara kugira mu mahanga ugatangira kwifata ngo ntasoni katujya kuvuga ko atari umugabo wenyine uri ku isi. Come on, abo bandi bari bari hehe guhari uri mu mukungu guri iwanyu izanyabitekere urizanyabwishongwe izi uri kuragira, hari n'igihe uba utararangije n'icya gatatu uri aho ngaho urinjije itere aho ngaho, umuntu akaza akagukunda, yamara kugukunda wo kugira ngo uheze agaciro agukunda guhaye, ugatangira kwishongora ngo nanjye niba ari amafaranga ndayafite ngo ndayakorera. My friend, niho haguhaye platform yo kuyakorera, niwe wagutumye ugera aho ngaho muri izo opportunity. Nyoko na sokubazi uko bazi barane no kugira ngo bakwishurangize secondaire, bari ko bakugejeje aho ngaho. Ibi bintu abagore bihaye byo kujya bababembekereza buri munsi babatwara gahoro gahoro, njyewe rwose ntago bizakunda. Niba mushaka ko twubaka umuryango, mureke ibintu by'ubutesi by'ubutindi byo kwikunda mugakabya. Abagore ingeso yo kwikunda sinzi umuntu wayituroza. Kwikunda kwishyira hejuru, umuntu akagufasha, yamara kugufasha, yamara kukugirira neza, aho kujya mwituri neza yakugiriye ukamwitura agasuzuguro no kujya umureba ngo ugatangira kubona ko ari hasi cyane. Abo mwirirwa na mukorana nibo bahatari, ariko abo bantu ntago bigeze bakubona mbere y'uko uwo mugabo akubona, ntago bagusanze mu masanirwa gahoze uko buri mbuga y'iwanyu, ninde wahagusanze? Umugabo amaze kugera hakugeza, umaze kwitereka utangiye kureba ngo utangiye kumusuzugura, ufata ibyemezo gute? Kuki mutajya inama? Ese ubundi umuntu utangiye ibyo ubundi afite gahunda yo kubaka, afite gahunda yo gusenya, bafite undi mugabo ashaka gushaka, babimeze bitari ibintu ngewe ntumva kugeza uyu munsi. Impamvu ibi bintu mba mbirakariyemo nta yindi ni uko iki kibazo ntabwo ari umugabo wenyine ugifite. Nababwiye ko ngewe nganira n'abantu bubatse cyane, abagore benshi ndabasa, amafaranga yacu aragatsindwa n'Imana, umva ntabuyakoraho ngo ntabuyavuga ngo ntabugira gute, pfa kuba ufite ifaranga ryawe ni ku mufuka. Umugabo ashobora no gusonza ufite amafaranga ukamwihorera, kandi yarakugaburiye imyaka yose akakwambika ataragucyura n'umunsi n'umwe, imyaka 20 igashira umugabo agutunze ataragucyura n'umunsi n'umwe. Reka rero ukore ishyano uzamuke gatoya, utangira ujye umureba nk'ikimbwa ihaza atarigeza gucyura n'umunsi wa rimwe. Nagira ibyago noneho n'akazi yari afite gahagarare, nagira ibyo byago nabigira urebe. Abagore iki kintu akose nabo mu Rwanda gusa, ariko banza ari mu Rwanda simbizi. Twikosore dufite ikintu cyo kumva yuko ngo umugabo ari itegeko twebwe kutwitaho gakadukunda ngo ni provider, ibyo ntago mbyanze. Ariko se mu gihe bibaye ngombwa yuko ufite izo opportunity zo kuba wabikora, kuki utabikora? Ibi bintu rero kambabwire, ibi bintu nuko imuwaguhaye. Kandi mbabwire mu myaka yanjye mike mutamba amaze kwiza, niba hari ikintu gisu cy'umushyitsi mubi cyane n'amafaranga, ubutunzi, fame, kwamamara, kuzamuka muri kariyeri, ibyo bintu ni ibishyitsi cyane. Nakubwiye ngo ushaka gusura iminsi 2-3 bikagenda kongera ugasubira hasi ukajya gusaba uwo wimye. Noneho bagore beza, niba unkurikirana, bagore beza, mureke tugire itandukaniro n'abagore b'iminsi b'ibigoryi. Umugabo wawe mwasezeranye ko muzakundana mu bibi no mu byiza, sibyo? Nimba yaragukunze mu bibi akagukunda ntawe uriwe, akagukunda ntacyo uricyo, ejo ukazamuka witangira kumureba nk'ikimbwa ihaze, wimureba nk'aho aguteye iseseme, wimurutisha abandi bagabo. Kuki umurutisha abandi bagabo aho bagabo batarigeze bakugira, se mvuga gute,
bagukunda mu gihe uri hasi mwubahira icyo ngicyo ko yakuzamuye ko yagukunze nta wuri wo uyu munsi kabwo hari icyo uri cyo mwiture nibura yo neza yakugiriye nta muntu numwe uvuka ari mushega n'uzundi kumutunga ibintu twirwa twigisha abagore ngo abagabo bazabatunga nta muntu numwe uvuka ari mushega n'uzundi muntu igize amahirwe ukabona umuntu ufatanye ubuzima ukabona umuntu aragufashije ayo ni amahirwe y'ushima Imana ariko ntago biri mu nshingano ze kugutunga kugaburira nk'icyana kintuza cy'ingurube cyangwa kiki no ntawe igize amahirwe ukabona umuntu ufatanye ubuzima mwubahe ejo uyu munsi bishobora kugenda neza kuri we bitameze neza ariko nawe ejo nibigenda neza nawe bitameze neza uzabyibuke reka nangiza nganagira ntakoma rutenderi ariko icyo kintu abagore twisubireho ayo mafaranga yacu muzapfa ntawe bazabahambana nutanezerwamo n'urugo rwawe uzanezerwamo ikuzimu yego ba nitwa Mutamba ndagiye.